la sare nuwa amato amakipe mato matesa mutwara igikombe cy'amahoro bibaye ku nshuro ya kabiri ibyo wansobanura byose sinabyemera iyo nayo ni police ifite abakinnyi bakomeye sada nabwo ambwira ngo ningingo naje mwibajijeho umva ngubwire durahantu nabyemera mwubwire hantu nabyemerera yakubiswe na mateso ya kuri ingingo zirafata kwibukiranya nibyo byiza ndabyumva njye umbwire na mateso njye umbwire ngo nutari none atsinzwe na ruma fose njye umbwire ngo nutari yarekuye police itaratsindwa nabyemera nutari na espoiri nutari natsindwa na espoiri nurwego rwe si nutari watsindwa na espoiri tudatinze kwa natsindwa na espoiri Gicumbi guharira kuri ibyo gorira ritsinze bivuze ko antari gorira ritsinze antabwo bivuze ko nutari kipe ya munani ntabwo oya ntabwo ya munani aracyari kare kandi nutari numutoza mwiza icyo ndimo navuga niki ntiyagira umuntu wo muri police uza kurebera indoro rwamwe kuvuga ngo kirasa ngo ni watsinzwe match batsinzwe hatsinzwe umutoza mukuru ubu kubera ko mugabo kubera ko mugabo yanganyije filia Etoile de l'Est ubwo ni mugabo wanganyije na gari ya dire none se ni mugabo nabo nyine ubwo ni ntabwo ari ya dire cyane mugabo nyine adire se yarahari ni mugabo adire ni yarahari Sadam, yes. Kamwibutse, niba ikibazo ari mara tutaruha. Ngo adiri, ubwo bivuze ngo resita ni za mugabo. Ni za mugabo. None. Rati usoma match. Adiri yarari, umva. Hatsinzwe mugabo cyangwa hatsinzwe iki? Hatsinzwe mugabo yanganya. Keretse wenda kazu umva aho nabyemera. Keretse adiri cyaje nkara muri tribune ari byo ari kumubwira. Bura bavuga ko nadiri uwo watsinzwe ari. Eh. Na match yarebaga. Ariko niba atarebaga atarahari. Uri aho kuri bench no. Ubwo match twaze kuri equipe rero tuzijyanye ku batoza. Poste. Na bananutari. Match yari no kuri televiziyo. Abasha kuba ari mu rugo avuga ati nibo kubona. Adiri nta n'amashusho yabonaga bivuze ngo yatoza se ibintu atabona ni ibya mugabo ijana ku ijana na tuyisenga bari kumwe ikindi nshaka kubabwira niba ikibazo ari mare tutari muri lisite reyitsinda ayisi kigali ona nayo arahari hari ni ngenderwaho marite si ngenderwaho polisi kipureya ona nayo arahari kandi basize ayisi kigali bivuze ngo ikibazo si lisite ikibazo ni uburyo umuntu akina mubwira ikindi kinyuranyo mubwira ikindi kinyuranyo akazu ikipe ikomeye nka polisi ifite babiri ku mwanya niyo mpamvu zidana nabura polisi igatsinda kubera ko ifite abasimbura ntabwo turi kuvuga ngo polisi yatsinzwe kuko marita atapanzwe marita asaheruka ryari Faustin maze babuhagiri bo baranashose byibuze abari bahari uretse Faustin kuko ni umugani marita ni umukinnyi wo hagati kipureya Hakizimana muhagiri yateyemo bazidani bamuze zidani wamenya ko ararimo uretse tuganire kandi tuganire amazi kirasa bigishije iki tujye mu gusenga imana yari yabuze bazo muri make wigiye umuntu kazu muri make se wigiye amahirwe ni yatumutsinda mubwira ko hagarara none se fose rako muri make dore ikintu byaje yose cyane arasaba kugera wasaze kuri kwacu ari muri mukora katoze gucagarara mukute kazungu nakubwiye ngo mu gice cy'akabiri kazungu yahinduye imikinire mureke tujye mu mukino tureke kujya ku bantu kwagera buri gihe amapantaro nacika mukute kwagera amapantaro aracika ari mukaza abwira ati muri mukute dusesengure make areke kujya ku bantu arekira saa itanze Rayon Sport dore ikintu yarushije yarushije Rayon Sport ibintu Rayon Sport yarushije mu polisi ibintu bibiri byonyine ikintu cya mbere wabyemera utabyemera upende usipende Rayon Sport yikuremo onana n'umuntu bita Yusefu irabisanzwe ikinyuranyo ni iki ni abanyamahanga bafite ubushobozi buri hejuru y'ubw'abakinnyi ba Barcelona bayiteye umupira mu gice cya kabiri barayirushije guhererekanya bande nyine bande Rayon Sport yarushije polisi guhererekanya nyine ikinyuranyo cyakozwe nande polisi yarushije ikinyuranyo yakinyereza mu gice cya kabiri ubu nagomera ko abanyamahanga barera ryose uretse nagomera ko abanyamahanga barera kuri ikinyuranyo nagomera abanyarwanda barakinnye Kevin yakinyereza nuvuga ngo polisi mu gihe wamubonye Kevin mureka twumvikane wamubonye Blaise mureka twumvikane twa mureke nange ingo zanje mukude nange ingo zanje nabo batangiza umusoro byiza se oya umva ibyo bya mari tuvuga reyo nayo yahuye n'ibibazo reka nange ingo zanje nabo batangiza umusoro byiza asimbuza atabiteganyije reka nange ingo zawe nange nawe utangizanje bizanje ku giti cyanjye nabonye nkanje ingingo ya mbere polisi abanyamahanga Rayon Sport ifite umuntu bita onana afite karite nta mukinyi wa polisi ifite gukora icyo bita apere ya baro gusabira baro muri espace rivide kuri burana buretse icyo ni kimwe abanyamahanga nibo bakoze ikinyanya ikindi cya kabiri polisi yari ifite umukinnyi bita eme mu kibuga hagati wabuze ahantu hagarara polisi yari ifite yari kenye umukinnyi kuri mace seri mukude jo mu bakinnyi napanze 11 na 10 namukizemo hanyuma aba bakinnyi kandi nkubwira 11 na sipanze jo mu rukiko wari wamwemeye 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 Steven Gerrard none se igitego zikiza umukinnyi uteze igitego nka kiriya match itamuhemba kubanza Steven Gerrard kuri juno ya 9 abaye umuswa twavuze ngo Steven Gerrard ku ishoti banza MS ni umuswa banza no se kuri uwo mupira kandi nari ni mu myitozo
we njye ndi kukubwira ibintu narebiye n'amaso yanjye ariko subu ntabwo ndi baravuga ngo police yatsinzwe kugura marije habuze marije muhajiri yandi yakoze iki dani yakoze iki foste wajye usesengura umupaka wanda kuvuga musubiza musubiza nyine banza wumvira rero sporte hari yandi kugusobanurira nukuvuga ngo impamvu mwagiye buretse Zidane yabagayekeranye n'umuntu bita Aimé bari mu madefense bari mu madefense kuri Faustin Omari ntabwo bafata cyangwa gufata baro ngo biyameniye ashobora kuba dribble yeri mine muwagiri yisangaga ari wenyine warashaka ngo bakine gute iyo police agasanga blaze buri juru ne ni bibazo uyu munsi tubwira kiri hejuru ejo iri hasi police izametriza bigenze banza wumve mu kude nakubwiye ngo Lyon Sport itari monana na Youssef onana yabisanzwe oya wibakura mu kana bayo umva ngo Youssef nera arimo kuri Kigali Yarari mose. Onana ni yarari kandi niwe kiri mu. Sanogo ni yarari mu. Youssef ni yarari mu. Ese reka mubaze match zose police yatsinze Malta yarari mu. Inde. Match ya Musanze Malta yarari iki? Match ya he? Ya Musanze. Ya Musanze? Eh. Ntabwo yarari mu. Nibayitsize se? Eh. Ko batsinze atarari. Kandi yarikoranye. Ese match ya Musanze. Match zose batsinze nuko abagarimo Malta.